Alright, turabibona rero kabasore bafite ibihangano bishobora gutubwa kunda ni kwa kunyura kugira ngo ibikorwa birivukira hangare kamwakirire abagabo babiri baratangira batwibwira mu buryo bwabo bwa gihanzi duhereye hano ku musore wambaye neza cyane ariko tunafite icyo bita shoe game muri gahunda tugira kuri BTN TV na The Play abundi dutangira ni mwetu kwanza shoe game a trésor arabidufasha mu kanya tuze kwegera neza ariko rikabanze batwibwira mu buryo bwa gihanzi Awana love maze bitinde babe shaka kugukunda yo Awana love maze bitinde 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 mama oh baby my love the love of my life ni wowe nakunze ndakwikundira nakwitangira ma ase ukuri ku rukundo niyo ndanga muntu ugenda na niyo ndanga muntu ngenda na turi ntege vihe imbere y'abagabo ntituzigera dutana nzahora nkurwanirira nzahora nkukunda ntituzigera dushwana ntuzigera umbura ku musego oya ni bwo buryo he budasaza ntuzigera umbura ku musego oya ni juda muzika ni juda muzika ngo nuzigera umbura ku musego ariko rero shana abanzi nyarwanda nabo baje ba ni tuzabishobora ahubwo ariko usibye ko nibyo njya mvuga impano nshya zifite ukuntu usanga zitungurana buri gihe n'imyandikire n'imyandikire zarasharamye zarabuze zaburi birengero ariko kenshi usanga koko tuba dukeneye generation cyane n'abagabo mwe amakuru ya Nam tu as mis ton Nike. Nike. Uno mugabo nawe itoroshye ni inkweto cyane wa mugabo y'inkweto ihagaze amafaranga gahe kombonite ntabwo yarenze ibihumbi 30 yari bisanzwe 30 yari bisanzwe aha izo shop turaza kuzimenya twigire kuri ya Jordan hepfo tureba nabwo ni inkweto isa nk'umukara uri mu muhondo n'umweru inkweto nayo kabiswizi isaza araheba uri basa kandi umusaza yabyaye amafaranga agenze cyane ariko gift bamaye ni gift sasaba umusore ushitiye cyane sasaba dutwike baby wese umusore zamaze uri yashitinze mu nyina ntaga ba mu Rwanda ah birashoboka kuko ngizi kuri ba DJ Khaled na Sadi inkweto ni inkweto ziba zihenze cyane utasanga cyane ku mugabane wa Afurika zisanga hanze ariko ikintu kirenze ni uko baba bambaye neza kandi aricyo tunyishe icya mbere ni ukuberwa ibindi amafaranga ntabwo ari ibintu bya data none se urabona umusore ataje yifunze n'akantu k'agakabutura mu buryo uze mu interview yambaye ikabutura ati mbabarira ku kibuye reka dutangire ni juda muzika bamwe mu bagabo nabo bitwara neza cyane muri iki gihe reka dutangire n'amateka mwatangiye umuziki wanyu ryari twatangiye gukorana nge na Darest muri 2016 ariko itsinda rya muziki ryatangiye mu 2018 mu kwezi kwa kabiri ndatekereza tariki nka zindi ngo twasohoye indirimbo ya mbere so ariko gukorana nkanjye na Darest twatangiye muri 2016 abantu biraza gutuma tujyeho cyane ni naho twishakira ubuzima bw'ubu star turabuzaho nyuma 2016 mwabagamo mwe muraje mukoze indirimbo nakwibaza ese mwaba mwarazisohoye n'ubu mukaba mufite kopi cyangwa ni kwa kundi nanjye naziburiye kuri se murazifite harimo nk'ibi zizwi navuga iyo bita biramvuna niyo bita ntibazakore itagize amashusho ariko abantu bazi biramvuna ngo niyo yatwitorokisije cyane mudukoze ngo mudusubize inyuma gatoya dusubire inyuma twumva ko kabe ntacyo nkubwira ngo wemere umuza ku kagozi uhamagara uri kuri WhatsApp text zawe zikandya mu matwi niyambiye kamutane penda eeeh
you come turn it tender. Hey, I will never give up on you. Oh baby, boo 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 boo. Que je t'aime. Dis-moi la vérité ici. Ici tu m'aimes. Kukukunda, biramvuna bikanyica bikanipiza kurusha umuso. Kukubura no kugukunda, byose biramvuna. Biramvuna, biramvuna. Ngaho mbwira we ndatubireke, kuko biramvuna. Biramvuna, biramvuna. Biramvuna, biramvuna. Kwanje waradumitse umutima wo warawuguze kukabipfusha ubusa nalingiyo me love you ona tinketinke is all about you fata akaboko tujyane Don't deny my love, ukweli wa mapenzi ni mi Uwenjo wa kweli loo yangu umebeba Kwenye unataka I don't wanna lose you babe Oh my God, oh, mina kupenda I don't wanna lose you baby Mean my God, oh, mina kupenda Mbafiti chinu, nacheka karimu bugusa Nakosi nye kandemeza Harukunu umuziki wacu amaglo ya jiaza Turayazi menshi Wakarimu mariku kumfumni Kumutubi tari kujamanisa Ariki ya manuga huuza Tujetubi jemela yeah. Tujetubi jemela Harimogu huuza kabisa gati ya ayo Merci beaucoup Usando na maglo kugasano Mungo aboba kurapa Murape rindi nomurini Aho gicho numvisemo nta muraperi nta muririmbyi. Bose bararirimba. Kaga turi tuyini wano. Bara rapa ba Canary. Jose turabikora. Yeah yeah. Mhm, aneka rero twihute cyane tuve 2016 ariko mwari mumbeshye. Uko indirimbo nyinshi za 2016 zagendeye ku maseta benshi. Oya turazifite. Zirahari kabisa. No creative zero. Ah, shamya. Aho no kwambara basta. Twatangiye gukora ibintu nyine twabigiye tubishaka. Dushaka kubikora nk'aba pro. Kapisi. So nago iki ndimanye muri 2016. Uko hariho niza mbere nshora ko nakoze ngiye nyine na Darius yakoze wenyine mbere yuko wenda dutangira gukorana zikiri kuri YouTube ushaka kugenda ugasanga twahuye oya guhura mbere guhura 2016 ngo twatangiye gukorana nkanje nawe ako twahiye 2010 ngo twamenyanye so twariganye twize ku kigo kimwe nako twiganye ni PTF rekaba twize ku kigo kimwe icyo gihe we yaranaririmbaga nyine nk'umuhanzi ariko ngiye ntarabitangira ngiye nikoraga ibindi byanjye ku ruhande bitari byo ngibyo so ndumufana we so mara kwiga mbere naneje kwiganya ngafite nk'imyaka 2 imbere cyangwa 3 nk'ibyo kuririmba nayisanzwe mbikora ariko muri eglise rimwe na rimwe gushya tu so hari na ministeri ndirimbamo irimba gospel ariko ngendu muramyi wa danje ndamutse ngiye kuramya twamara iminsi biri tutarava mu rusengero mfite album mu mutwe nyinshi cyane so ntekereza ko nyuma ngiye maze kwiga njye hanze mu buzima bwo hanze nyine so natangiye ngiye kuririmba muri 2015 nubwo ninjiye muri studio bwa mbere mu buzima bwanjye bwa bubaho byo kuvuga ngo ngiye kuririmba wenda gukandagiramo nari nakandagiyemo kubera kumva nari mfite ministeri ndirimbamo tukaza tujya mu studio n'iki hanyuma ngiye muri studio nari ngiye kuri muri studio bisanzwe kumureba nyine ari hari ngezeyo numva umuntu acuranza akantu keza cyane ndi umuntu ukunda kumva nyine amanota ya piano kuva aranyoheye so umutipe amwita FDX maze igihe akora muri touch ndatekereza so nunkumvishe mbatire tundavuga kanjye kumva umutipe nzasaba mwanyimire nk'injiramo arambwira ati nta kibazo injiramo ujyamo ndamubwira iyi piano ni urimo kwicuranga cyane ibintu bacuranze ni ukumva arambwira ati ni ibintu ndimo gukora ubu nonaha ndamubwira wambaye ukazanara indirimbo arambwira ati ntari munsi ambwira amafaranga nzazana so ndaza ndamureba dukora indirimbo yanjye nkanjye so urumva nanjye ntangira kumugira umufana so arangije nkora nkoze ya ndirimbo ya mbere ya kabiri ku ndirimbo ya gatatu nibwo nabonye umuntu washatse kumfasha deje ubwo twari twamaze kujya muri 2016 mu mezi abanza umuntu nyine yarambonye yabenga ko Imana yagira avuga ati n'umuntu namufasha so arampamagara turahura tumaze guhura arambwira ati ndumva ashaka mfite igitekerezo cyo gufasha abahanzi ariko ndumva ashaka gufasha abantu benshi yashaka gukora ikintu kimeze nka label arambwira ati twabona abandi
harabandi bantu mwamuziranye harabantu bamwamuzi nyine baririmba ku buryo twafatanya so naho ndi munaye senza mu mutwe kuko numunyempano nakundaga impano ye cyane sin munye si umuraperi gusa mwiza numuririmbyi mwiza numufutwareri mwiza basket neza kina tennis neza urumva ko numunyempano so kandi ngiye ngundo umuntu ufite impano cyane mu buzima bwanje ngira ngo niyo ko TF Brengire ndombonye umuntu ufite impano bimoraho so ndavuga no muvandimwe amazi yakora bino bina pushinga wasanga ariyo mahirwe ye ngiye nubwo bitakomeza ariko bigakomeza kuko yaramaze imigihe azi kataruna kazi uburyo umushaho gukora ibintu bigakunda so ndangije ndamuhamagara ndamubwira hari umuntu rero wambwiye ibintu nibi wewe waza tukagerageza tukareba so tugezeyo dutangira gukora story ni ndende dutangira gukora turavuga ati noneho reka dukore indirimbo ebyiri cyangwa eshatu zituma ya lebo kambyiterebo imenyekana like ijya ku isoko hanyuma niturangiza buri muzatangira kwikorana ku gitiki so dukoreye indirimbo ya mbere bahitaga amwe ku friend and dukora biramvuna ariyo ndirimbo ya kabiri turi kumwe nge nawe iba successful irakinwa ku maradiyo irakinwa ku televiziyo dusa nkaho turimo kujya muntu za mu kibuga nibwo none abantu batangiye kuzajya tubaza abanyamakuru ariko se nago muri group kuko indi muzazo z'abagazi rose featuring like the rest featuring junior so turavuga wapi tukabasobanurira nyine ni company imeze gutya gutya turashaka gukora indirimbo zingana gutya and then buri muntu agatangira gukora ku gitiki so dusohoye indirimbo bita ntibaza gukoreho ane ndirimba abantu batangiye kuvuga ati mane niba mutari na groupe muri mu buyobe nagombye kwa mukora groupe hanyuma bikagera gute muka nibwo byaba ari byiza kurushaho so tubitekereza ariko nitwabiye mu mwanya kuko twari dufite intumbero yindi itandukanye ibyo ngibyo ako kanya so turangije nangira ngo nkashize nk'amezi nk'ane atanu byari nko mukwa byari mu kwa gatatu gukimuka karindwi ndatekereza nibwo iyo company twakoranaga nyine hari ibintu itabashije gukora nka company like nk'abantu urabona iyo murimo gutera imbere ntabwo mu mutekereza nk'abantu mu gitangira niba ufite indirimbo ebyiri ukabona sigiza hari indirimbo itumye uzamuka ubwo urumva kubarira kuri urwo rwego rwo kuzamuka ntabwo uba ukibarira kuri ya ndirimbo kuko ushaka kuzamuka so usanga nyine ntabwo turimo guhuza neza mu mibare n'imikoranire turavuga ke so aho kugira ngo n'ejo tuzashwane wumve ngo abantu bahuye mu nzira baraterurana reka duhagarike imikoranire nimumva muri fresh mwaza tugakomeza ya mwaza mugakomeza twebwe turahe nta kibazo so kuva ubwo ngo nirwo twatangiye gukora nyuma yaho ngaho nirwo twicaye tuvuga se dukoze iki buriyo umuntu yo muri kumwe ubona nta kibazo niyo urimo kumukatira wumva nta kibazo ahubwo umenye ko ari ikibazo yamaze kugenda umuhamagaye akakwihorera cyangwa ntagufate bigenze bite so noneho urumva ko twasigaye dusa nk'imfubyi tukasigaye turi abantu nyine badafite umuntu bashobora guhamagara bigende gutya bigende gutya so noneho ikibazo wabazaga warakisubiza kuko nabaga uhari nyine wowe kugisubiza turavuga dukoze iki nibwo twatekereje kure turavuga noneho tukari dufite Bob twakoranaga nawe indirimbo wadukoraga production dufite Austin wadufashaga muri ubu buryo wadusapotinga yakunze impano yacu so ubu noneho rero reka turebe ko twakoresha ayo mahirwe make dufite turebe ko haratwagera so nuko twatangiye tujya kubwira Bob tumubwira bimeze gutya na gutya na gutya tubwira Austin bimeze gutya na gutya na gutya tudamaze gutangira gutyo tujya muri studio tura recordinga ariko tujya kwita Juda Muziki hari ibintu by'amashinwa byawe bita I'm the future since ko mubizi I'm the future ibaye umusaza ati tujye kwiyandikisha bo ni na groupe twabagamo umuntu atuzaniye itangazo aravuga ati twagerageza bino bintu tukareba niba bivamo tukareba iki kivamo so ndibuka twiyandikishije mu bantu hanyuma niba abantu mbese ni kuri ka kagozi kuri abantu b'umugereka niba bavugaga saa kumi bavugaga saa kumi n'imwe uyageze nka saa kumi n'iminota itanu kuko ko navuga ati mwene mfe kukwandika tu nta kundi nubwo n'amafaranga nayo kuyabona byari danje byari kwiyandikisha byari bitanu byari icumi ariko byari n'ibiceri imana kwiyandikisha byabaga ari amafaranga kwiyandikisha kugira ngo ujye mu irushanwa ariko umutima ushaka burya ntubura sinzi ahantu niba yarahinzeho imitwe byari icumi ahubwo umusaza nawe yari afite bitanu yari afite bitanu mu ba mideni tu uyu muntu imideni sinzi igihe bizamwishyurira so aragenda baratwandika tugize imana turakora turatsinda
tujya mu bamumo tutsinda muri Nyarugenge turaba kabiri habanje groupe bita Five Bright Singers baba bakatolike baririmba neza cyane turabakurikira muri Nyarugenge muri Nyarugenge gutsinda nago byoroshye umva ko impano yacu ari rejo noneho dusoje bagiye kutunyine batubwe bajetse mwitwa abandi uyu nguyu yari yakrekara ibintu atabimbwiye ngiye kuvuga bya Junior na Desta ahita avuga ati twitwa Juda non, je suis un peu plus de temps. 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 Izina ryose twakira nuko twakira Diamond Group ni ryacu cyozo kiri hehe nitwe tuzarisobanura none yarambwiye ubusono bwaryo bo bari bwo bumfata kuruta ibindi nitwa Junior yitwa The Rest Juda simple kuki ujya kuvuna abantu mu mutwe babwira ngo naricye ngo ndategereza ngo ndategeye ngo naki ngo nicye ngo ndategereza ngo mbona ngo nakitwa ngo izina runaka hari umuntu abazi izina kabarana ariko iyo si uri kuvuga wenda nagucenga ijambo ari ukuntu Juda itangira gutyo muziki yashyizweho na Bob ni idea yaduhaye turi kumwe turamubwira ati twitwa Juda se twagakoma gutyo avuga ati katwongera kandi kana ariko byakuzura aduha muziki urumva muziki music ibiki turavuga aha kadufate muziki kuko ni mu rugo ni muri Afrika ni music mu cyongereza ariko iyo ugarutse muri Afrika iba muziki nibwo ifata guyo mu rugo so ntekereza ariko da muziki yavutse ku itariki 7 z'ukwezi kwa kabiri 2018 nibwo twashyize indirimbo ya mbere hanze indirimbo irasohotse irasohotse yari igihe muri babiri ya adukoreza ko ni wabundi itariki 24 ngira mu z'ukwa 11 ngo twa ko dezidimbo ya mbere na Austin Yasohotse ntago ariyo yari gusohoka kwa byabaye byose niyo ndirimbo ya mbere reka twihute duhite turakareba ako karirimbo kanyu ni inla So ndahita nzana ngire nshirindi future ngarije bitasa neza urumva urebye time table yuko yimubahira and turavuga none ka dukora indi mu drop it out eh ariko byawe yo introduce izana na kumana yawe yeah sure birushaho guhabwa gaciro mvuga navuga ko iyi ndirimbo ye yaje hari wa undi hari kintu hari ranje gukora kabisa hari abana bari bamaze kutwizera Yes, yeah. Yeah, it's a deal. Because I did one on Africa, Pira, and interview crazy. I did it. We call a brochure with you at Tanyana, the challenge when I tell him she was in the check a question on a jet. We didn't even go and believe in it. Yeah, you talk to him, which is here. I want to talk to him. I got to know Austin, a chamber say, Juda Muziki alongside Austin Nakarimo Kesanako, Vaki say in love, and only to talk about you to Chani, Monaco Sovan. I'm going to go to the next one.
nyuma yuko turebye Austin muri kumwe Austin mwahuye gute mwa bagabo mwe navuze giti cyagendaga kubyabaza Austin n'abantu benshi kandi Austin z'abantu benshi yanze no kujya muri kumwe So Austin nitumwa approach nawe twa approach nitumbira ngo nese ko harakana dufite ngiki no ko twamushinyiriza ya fabiri arimo ari mano usanga koko uje umubwira umuntu gucyo ngo ufite agasoba urumva hari mano usanga ari nini yagutse ariko ugasanga bite n'uje approach nze umuntu ni ku muntu amufasha so ni wa approach ngo Austin umubwira ko ufite amafaranga azaza nyine niyeze yagutse cyase uzayamuhereza ariko twebwe twamwishije indirimbo ubundi kwanza we breathing numara kwizera ureke n'umuntu akwizera urumva ubu niba cyane umuntu ku ntebe bwa mbere ukabona ibintu ari urimo gukora ntaga byumva ntaga arimo kubyumva sicyo giye cyo kumupusha ngo utangiye kumpa amafaranga no we mwihorere hari giye agira akakumva azirangaza impano yawe ikora ariko hari giye umuntu nyine umuntu ama approaching umuntu dukunda nyine kintu dashubiye buta cyane waka approaching a blaze wakunda tarakumva neza ukavuga utumusaza na nyeme ariko gatumwe tunese musa twabigenza gute kugira ngo aka message karaje nka nyuma y'isaha uti allo eh wayehundi eh uje etiko ndara abantu bangiri ubuntu bayo bayo ari bize ngo ninde nayo naho ngo ugitiva ariko gatwite wenda tuva mu musiki gato ariko turagukaruka mu Jacobina afite nibibazo byinshi tutabantu kuri DM dufite WhatsApp na messages zisanzwe ikibazo cha COVID-19 muri wese arabivuga ukuntu abyumva mwebwe murakibona gute muri nubiza ntikereza ko ni ikibazo cyugarije isi nta muntu n'umwe uri hanze ku isi abantu bose bari mu mazu so ikintu cya mbere nasaba nuko nasaba abanyarwanda kuko no mvuga ururimi mvuga kurusha abandi bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda no kubahiriza amabwiriza babe leta barimo babasaba babe leta tubabasaba bari abari mu Rwanda bari abari hanze icyo nshaka gusobanura ni ikintu kuvuga ngo iyi ni indwara yandura igakira ariko wakurikije amabwiriza wahawe like ni indwara ishobora kwandura ko ntabwo urabonerwa umuti n'urukingo kugeza ubu ngorega n'ubwo uteye ubwoba cyane niyo imaze kwica abantu bake parapo izindi ndwara tuzi z'ibyorezo zagiye ziza ku isi abuse niba tukirira wenda dufite wenda katubwe ubu ngubu katubwe ko tugeze nda mu bihumbi ku isi yose reka tubare ku isi ni benshi ariko ntabwo baragera kuri miliyoni nicyo nzi neza ndatekereza hari indwara yageze kuzana niba ngo ni muri za 33 na kangahe yishe abantu miliyoni hagati ya 17 na miliyoni 50 ibicurane sinzi iby'ibiki urumva iyo level ibyo bintu babiriho so iyi ni indwara ishobora kwandura igakira kuko abantu bamaze iyo imaze kureba statistic abantu bamaze kwandura
abamaze gupfa niwe bake komeze kujya gute gukira. So ikintu bibi dusaba ni iki? Badusaba ko turi bugume mu mazu, turi bugume mu rugo, tugakurikiza amabwiriza agengwa na leta cyangwa se agengwa na ministeri y'ubuzima kugira ngo cyakintu niba kikuriho igihe runaka kikuviraho kigende. Kuko n'indwara kuba igihe runaka ikagenda. So ukeretse nda ku bantu bafite imbaraga nke z'umubiri nyine nibo ihitana ngo nyine bana ba mama nibo zifite imbaraga nke z'umubiri yinde cyane kurusha ibindi. Naho ubundi ni ikibazo nyine kituriba twese. Ntavuga ngo ni indwara izakira igihe iki n'iki kuko ni indwara itarabonerwa umuti. Gusa icya mbere ni ukwirinda tukiyitaho. Niba ari kuguma mu rugo tukaguma mu rugo natwe twaje mu kazi ntabwo tuzi ntabwo twaje mu kazi iyo uvuye hano mu kazi niba babona neza harimo amametero natwe twe twagize enye n'izo muri Kenya n'enye ubu ngubu ariko ntekereza ko dukomeze twirinde indwara ye izagenda kandi bitari kera reka twumve n'undi mupapa sasa Muziki abasore b'abanyarwanda bari kuzamuka mu muziki neza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ngaha n'abasore barimba mu Kinyarwanda icyongereza n'igiswahili n'izindi ndimi n'ubushe na ligi yose ni byinshi cyane rero abashaka East Africa twebwe ni imbere zose turaziririmba reka rero twigarukire mu muziki nyuma y'uko mukoranye na Austin project zindi zaje mu nizi nyuma ya Austin haje indirimbo bitwa bita naratwawe nyuma ya naratwawe haza rugende nyuma rugende haza bitinde ariyo ndirimbo twinjiriyemo ndakeka yego hanyuma ya bitinde haza burundu n'indirimbo yabanjirije bitinde nyuma yaho rero haza ibintu by'amashyushyu I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Alright, reka twihute ni Glaze a Jacobin ndetse na Colombe turi kumwe na Juda Muziki, reka turebe akarimba amashushu none tuze badusobanurire byimazeyo amashushu bafite na iki nayo kumusego naya hehe yumve teza twihuta cyane ku mashushu twifitiye kuri uno mugoroba Juda Muziki ninde wakoze audio yino ndirimbo video ninde wakoze Yeah, for real. Yeah, sure.
ntagariwe muhanzi wa mbere ntagariwe abahanzi ba mbere baba bari single kandi batuje yes nyeka ko rwose ahubwo mugume muri single wenda duce n'abanze ndetse no kuzerera zerera si singo z'ikopisi urumva nyeka ko rero wenda bizabahire muzagire byiza merci beaucoup yes kapisa nico cyambere reka turi ku butumwa gatoya noneho Jacobine tunyure mu butumwa abagabe ibibazo baba babajije ni byinshi noneho nanje nje kuri DM kuri Instagram ndetse na Twitter ndebe ko hari ikintu baba babajije uravuze ngo nafite ibibazo oya nje na bibazo Imani shimwe yera subije tujye kuri ibintu abakunzi banyu barimo babazaho gatoya Jacobine twagiye abantu benshi bagiye kuvuga bati murashoboye abandi ni ukwaka nimero ariko reka ndebe ubundi butumwa bugufi hari abantu benshi bashaka nimero zawe DM Instagram and then ebarebe social media zawe social media Instagram muziki nyine muziki juda underscore muziki cyangwa se kari muziki nibyo hano none saba star akonga ko babandiki bro hano do tubarize ba juda muziki ni ko muri iyo ngoma yabo na Austin muri video niba harimo n'ingabo aya n'ingabo n'umutipe w'abanyamuso ariko nawe ngabona we tuzamuzanara abantu bajya bamutubaza abantu abahanzi muri kuzamuka mani muri gukora ibintu birenze bya tari ubu dukeneye generation nshyashya Jacobine ajya yibaza nta niyo nari mfite Jacobine twikomeza ntacyo ari gukomeza mesaje afatira ati vipi bambarije Jota ntihagaza ngaho Starboy kuva mu kabuga yabivuze ni gift bampaye ni gift yababwiye ngo ariko iyo gift ushobora kubabariza bajye kuri DM kuri Instagram muhite mubabwire bazabaze cyangwa DJ Khaled cyangwa Sad Khaled mwiriwe ndi umufana wa Jota muziki ndabakunda cyane merci ati yambaye neza mu white ya dream bati aragukunda ubimenye ukiri hano merci mama urabona reba ku maso rero ko nkireba nka mbere ati mwiriwe Juda muziki ndabakunda cyane gusa uwo mutipe wambaye imyenda y'umukara ajya abashaka kabisa batuje cyane niko yemereye no mu buzima busanzwe tu ariko nibyo burya kwita ariko idusanze hanze ni niba utuje ku mwanya badukurikiye bari kutwandikira kuri WhatsApp nabo barimo babaza ibibazo by'indirimbo sinzi ubwo niba bari buze kwikura yabo cyangwa ego mwana yitwa ngo rugende arugende na yiraje sinzi nimenye cyakose okay ari nabari kunyuzamo bakavuga abana ba batipe ni fresh gira DJ Colombe ngaduhe ngo Jerusalem ni umutipe ita Claude nayo mujamacu cyane ahangaha kandi ngishimisha abantu bose bo muri Jigu Swag umva ni itsinda ryabo aha ufite ubundi butumwa cyane nange ninjire mu banze itsinda se yego ati ha no tumwe byinshi bwa tuta muziki ati arashaka nimero yabo yabakoreye video lyrics aburuka yibaho merci pap ariko umuntu umuntu n'ubwo wanayemo umuntu wa lyrics anyeka ko cyane ko tubikena ama lyrics bro yeah for real turako textinga turimo ahubwo nimero kubera ko dukeneye indirimbo zanyu ari gihe dushaka amagambo tukazibona ntabwo ushobora kuvuga na lingi yo ngo umenye ngo ariko tutanumvise bitewe n'ijwi ryiwe Hano ni igihe usanga indirimbo dufite ni imwe ebyiri zidafite lyrics izindi zose ariko nabwo akanga gift kamera nabwo akanga gift kandi uwo muntu abagize ubushake munanakora no muzindi zigenda nziza muri ati izo ndirimbo tugiye kuzishyiraho turebe ukuntu twazishyira tuzakunagira Alright, njye nanubwo ari n'ubutumwa bwinshi reka maze neye kuri Instagram aho abantu benshi ibintu baba bibanzeho ni iby'abakopi abakopine kandi usanga kenshi Jacobine wari muri Yesu no misi yihaye Yesu urumva rero ngenda none kujya kubikora urumva ko byaba ari ukubatinza ariko abantu benshi bari kubaza ibintu by'amafaranga nanone ibintu bijyanye n'imyambarire toto nyine gihagaza ngahe kandi bababwiye ko inkweto zo ni kado wenda sinzi niba hano bro wanjye ahita ababwira ukuntu yambaye ku myeru ye nta byadanje ishati ziba ari 12 ikabutura ni ya 15 30 isaha niyihenze niyo kintu nambaye nzi gihenze mubyeyi we nanjye nyibonye ndahita nicyo ni umutungo munini ngira mu nzu
Sure. I use the dread. This is dread. Dread is the one that is the one that is the one ariko narabubashye kuva nyine bakizuka nzuba barugira ubu nibo babo reka twihute cyane uri muntu myambarire we nako nambaye ndogo yambaye brand amubyeyi we ese nibyo sigire yo tu jacket imana umusaza yambaye bamuranze kumuvugaho iyi brand amubyeyi irekereje aha wowe wambaye jacket ya Juda Music ishati yatugira ibintu bitandukanye ingofero ariho ama stickers kuri telefone yanjye nayo witwaje se ngo udutwaje ngo dusengere hose tuzasiga ubutaha so tugira products twebwe zigura gute zihagaze gute ku biciro biterwa we na footage dushaka ariko nibura dufite umuntu nyine ubishinzwe ko wenda biba bimeze bitewe n'ibyo yifuza iyo wanditse muri Juda Music dufite umuntu ushinzwe social media ahita aguha nimero cyangwa se akakuvugisha akaguha nimero ziwe waba udashaka ko biramurira muri DM mukavugana kuri nimero ariko brand yacu ibintu byose ntabwo bwaya jacket, ishati, imipira, ingofero usanga turaza no kulaunch ingano za ama porte que kabisa so nkomo kwa gatanu imana ni komeza kudutera ukinzi tugu navuga ko twebwe turabanza bifuza ko ntazasaba amafaranga ibihumbi bitanu ntazagusaba ibihumbi bitanu ahubwo nshobora kuguha nk'umupira ukavuga ngereka nk'ihere ibihumbi bitanu kabisa iyo ni idea nziza no gukora umuntu mu mufuka kandi mubwenge ni mu buryo buri class urabona yakorombiye mba nazanye sitika mba nyamukuyemo duhere hano uburyo bwanjye kuri uyu mugabo bagira ikintu bisabira abanyarwanda kugira ngo noneho n'umugoroba wabo ukomeze ugendereza ngiye ikintu nsaba abanyarwanda nuko ubanza nyine bagakurikiza amabwiriza ya leta mu gihe turimo ndatekereza ko dukomeza kubyita amabwiriza ya leta ariko n'ubuzima bwacu so ibyo batubwira ntabwo batwanga niba ari kuguma mu rugo ntibatwanga niba ari ntabwo ibyo batubwiriza gukora ari urwango badufitiye ahubwo ni ugutabara ubuzima bwacu twumvira ayo mabwiriza tugume mu rugo twirinde iki cyorezo umwuka byaramwe ntabwo ari ikintu cyoroshye cy'umuntu gupfa gukinishwa abonye so apati ibyo ngibyo ntekereza nyuma wenda y'iki kinyago cy'icyorezo ubuzima bw'umuziki buzakomeza bakomeza dusupporting ubu ngubu bari mu rugo barimo barareba televiziyo n'iki bajye kuri YouTube barimo indirimbo zacu bazisharinge kuva kuri wawe undi kugera ku mashyushyu ntawe ubikubuza rwose zihereza bagenzi bawe abantu mubana muri groupe yo ku kazi batajyaga babona umwanya wo kuba babona ibyo bintu by'indirimbo n'iki so dukomeze kuzamuka nimushyigikira hari generasiyo iri inyuma yanjye izabona ikandagira kuko umwandagiye umwanya wabo hari umwanya w'abantu nkandagiye mu bandi inyuma so ni birasaba ko ndi buzamuke kugira ngo nabagere so basapotinga muziki nyarwanda muri rusange ubwo muziki nyarwanda mpera kuri kuba utangiye ba Tom ba Medi de Beni bagaje gutangira twera kuri ba Rujingiri mu wanda reka mfatire hafi generation y'umuziki moderne tubone muzi yabasi yo muri iyi minsi yaba Rafiki so urumva bakomeza bashyigikire bahereye aho hejuru kuko iyo meda zamutse aho umwanya Bruce Melody aho umwanya Ivan Bravana kampa umwanya nka umwanya umuntu ndi inyuma tugatera imbere blessings over blessings tapesa twikomereze mugabo nge nashimira management ya media house BTN kabisa kwa umwanya yeah kwa na the treatings of yeah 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 navuga ko ni by'agaciro kuba turi ahangaha I think it's the first time ariko ntabwo ngamenye ikindi kuva ko kuba twatanga navuga ko kuva twahera kuri wa wundi support yanyu yari ihari ariko bifashe imyaka ibiri kuba tuje ahangaha ibintu byose ni igihe twari dupanga bikagenda bipfa ariko turashima kuba turi ahangaha ikindi turashima abanyarwanda kuva twatanga hari uko bigenda bikura iyo ibintu bikuru ugenda ubibona ntabwo ari ngombwa ko kuza mu mafaranga ariko bongera amafaranga ikindi turabasha kudushyigikira nk'uko badushyigikiye ku munsi wa mbere dufite indirimbo nyinshi dushaka kubaha
turabasengera kwanza kugira ngo bamere neza stay safe mani baha amafaranga abari kwiga bicemo neza ariko kazi bicemo neza kugira ngo nitubatumye natwe igitaramo nk'uko tuba twifuza kuzakora igitaramo umunsi umwe nabo bazaze kandi bishimye bameze neza ku mufuka bazajya bagira gutya kuri stage musaza kudagusa kabuye ikofi ni nziza niyitumye tubaho ntacyo ufite ikofi abameze nka Yesu neza neza ntabwo bakwegeranya na ikindi navuga nk'uko Junior yabivuze dufite igihe kinini turi mu muziki ariko dufite n'igihe kinini cyo kugira ngo dufashe abahanzi nyarwanda kuko kwirirwa tuvuga ngo kuki batagira ku rundi rwego ni abanyarwanda kuko akundi uba proud nifuza ko umunsi umwe tuzabona media yagiye kwakirwa kuri airport n'ibihumbi birenga ijana that is love nibwo kampani zavuga ngo you know ni if I'm paying 100 million to Medi ni iby'agaciro kuba turi gukorana na Medi apana umuhanzi kujya ku begging company kujya kurana nayo so bitero bizava no kwirekura kw'abanyarwanda niba Junior aje hangaje kuri BTN niba umukunda ngwino hanze n'umuntu abone ko ikinakora ni ikintu cy'agaciro ariko kubera ko twifata cyane bituma n'agaciro k'abahanzi navuga n'abakinnyi ngira ibyiri bibuntu bwo kujya muri Tanzania mbona ukuntu hari undi abamwirukanye inyuma just because of love ariko yaza mu Rwanda ariko mu mwigirana kwirinda no kumureba kandi no mukunda ukagenda ubwira mu rugo ngo yo nabunye harunga ngo twahoranye ariko yabaye hano nta gushobora kumwesha agaciro ya so kugira ngo umuhanzi atere imbere rero bizaterwa n'agaciro kw'abakunzi babo uburyo ba reactinga uburyo bafata umuhanzi wabo ako gaciro niko media wenda naje kubona ko abantu bo muri media naje kubona ko umuhanzi ni uw'agaciro nacyo kintu twashimira noneho igihe kirageze ko n'abahanzi n'abafana abakunzi b'umuziki bakunda umuziki bakabyerekana once Medi is coming to Rwanda go there at the airport ubona ukuntu Diamond bamwaki kampani runaka muri Tanzania ishaka gukoresha Diamond irirukanwa kumukoresha kubera ko yabona ko afite abantu ariko uhura n'umuntu mu mujyi wenda one time watekereje kuba wakwigendera akazajya abwira cyangwa wabukunye ariko abandi bo bara they show the love berekana urukundo kandi urukundo ni n'iki Imana idusaba niberekana urukundo bizagenda neza kurushaho ubu namuteye kuraje yo kubona ko ibyo akora bifite aho bigeze ikindi urumva turi abatambyi ba Danje tubashimire abantu twabanye kuva ku isaha y'isaha 12:15 mike cyane kugeza izi saha Jacobine n'abantu uri bubwire kubakunda cyane abantu mwese ndabakunda abantu bankunda n'abatankunda n'abataranje mwese ndabakunda hari petit frère yambwiye ngo mubwire ko mukunda kuri kamera mon petit frère Manuel andicaye rwose ndagukunda petit frère n'umuntu muri kumwe God bless you ni ari kumwe na ndi bitanana so God bless you guys Alright, reka mwifurize umugoroba mwiza rero duhure ku munsi w'ejo ku isaha y'isaha 12 ibisanzwe iteka ryose Imana ikidutije ubuzima yari Blaise Jacobine na Colombe twe turi kumwe na Juda Muziki ndetse na Trésor Blaise.